Tubahe ikaze bakunzi babaho neza TV, abadukurikiye bari hirya no hino mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, ndetse n'abadukurikiye bari mu mujyi wa Kigali, abakunzi bacu bakadasohoka bari mu mahanga hirya no hino hatandukanye, tubahaye ikaze kuri Baho Neza. Mbibutsa ko buriya kugira ubuzima buzira umuze ari inshingano ya buri muntu wese, kuko iyo ufite ubuzima buzira umuze ukora neza, ukabaho neza, ukagira intumbero. So rero mwite ku buzima bwanyu, murya indyo ziboneye, ndetse abarwaye mwihutire kwivuza kugira ngo mugire ubuzima bwiza. Abakunzi bacu rero twabateguriye agace aho bagiye badusaba ari benshi ati mujye mutwereka iriya miti itandukanye. Hari benshi baba batazi iriya miti ihinze uko iba imeze, ntibamenye igiti runaka uko kiba kimeze, benshi bikababera imbogamizi kuba bakwikorera imiti. Uno munsi rero twabahitiyemo kubereka ikiziranyenzi. Ikiziranyenzi kiba kimeze gute? Kivura izihe ndwara? Reka tubatembereze. Ahangaha turi mu karere ka Kicukiro, ahantu ntaza kubabwira, ariko tugiye kubereka ikiziranyenzi. Reka tugende tukibereke. Se kiba kimeze gute iyo giteye? Ese hano muri Kigali kirahaba? Twagiye. Nk'uko maze kubibabwira, ngiye kubereka ikiziranyenzi. Turafata urugendo. Ntabwo kiba giteye ku muhanda nyine, bigusaba gutembera kugira ngo ugende mu ishyamba, ugende mu bigunda bitandukanye, niho ukura imiti. Ntabwo imiti iba iteye mu muhanda. Ugenda mu bigunda bitandukanye kugira ngo ushake imiti itandukanye. Hano harimo imiti myinshi igiye itandukanye. Harimo imiti myinshi iba igiye itandukanye. Mbibutsa ko muri kumwe na mujyanama w'ubuzima. Mukore subscribe kuri Baho Neza, share, mwandike comment, mugende muduha inyunganizi. Guys, turi hano ku bwanyu. Buriya kugira ubuzima buzira umuze ni byiza cyane, kuko iyo ubayeho neza ufite ubuzima buzira umuze, bituma ukora ufite akanyamuneza n'imbaraga. Reka tubereke ikiziranyenzi. Hano rero nk'uko muri kubibona ni mu kigunda. Ni mu kigunda ahantu hataratura abantu benshi. Rero ahantu haba hari ikigunda hataratura abantu benshi niho usanga hari imiti itandukanye, hari ibiti bitandukanye. Biba byiza iyo utembereye aho hantu, kuko ushobora kuba wahakura imbuto y'igiti ushaka gutera runaka, ukagenda ukagitera iwawe kugira ngo ujye ubona wa muti bikoroheye. Hanyuma rero twahageze. Iki ni cyo bita ikiziranyenzi. Ku bantu batazi ikiziranyenzi, dore ngiki, ni uku kimera. Muri kukibona? Reka duhere hasi kugira ngo murebe ukuntu kiba kimeze. Ni uku nguku ikiziranyenzi kimeze kuva hasi kugeza hejuru. Abantu mutazi ikiziranyenzi, ni uku nguku. Nimba utari uzi ikiziranyenzi, aho iwanyu ucaho ntumenye ati iki ni igiki, wenda ni ikiziranyenzi. Nimba hari abantu mubyitiranya, murebe neza, mushishoze. Iki ni cyo kiziranyenzi. Iki ni cyo kiziranyenzi. Iki ni cyo, nta mpamvu yo kucyitiranya kuko kiragaragara neza. Urabona ko hano twebwe twarabiteye biruzuye. Nkabaho Neza, nk'ivuriro Baho Neza, twarabiteye kuko turabikoresha cyane. Tugira abarwayi batandukanye tubivurisha, niyo mpamvu twe twabiteye. Urabona ko byarashishe. Ibi byose ni ibiziranyenzi muri kubona. Ibi byose ni byo. Noneho umukunzi wacu umurikiye yahita yibaza ati ikiziranyenzi kivura iki? Ikiziranyenzi rero kivura inzoka zo mu nda, harimo impiswi, ndetse no kuruka, kugenda umuntu aruka bya hato na hato bitewe n'inzoka zo mu nda. Ikindi rero ikiziranyenzi kivura, cyongera akanyabugabo ku badamu n'abagabo. So rero ushaka gukoresha ikiziranyenzi uri kwivura, uburyo ugikoresha, ufata ibibabi ukabitogosa. Wamara kubitogosa, ubitogosa muri litiro, ukanywa igice cya litiro mu gitondo ndetse na nimugoroba. Ubwo ni ku bafite ibyo bibazo twavuze, tumaze kuvuga muri aka kanya. Rero reka mbashimire abakunzi bacu babaho neza TV. Mwabonye ikiziranyenzi. Nizere ko umuntu wese udukurikiye yasobanukiwe n'ikiziranyenzi. Mbibutsa ko ikiziranyenzi, ku muntu udashobora kugisobanukirwa, ikiziranyenzi mu muco wa kera, muri gakondo, kera hambere, u Rwanda rwo hambere, ikiziranyenzi nicyo bakoragamo umuheha. Wa muheha twasomeshaga kagwa, wa muheha twanyweshaga ubushera, wa muheha twanyweshaga icyo kunywa. Dore nicyo kiki uri kureba, iki giti cyacyo, iki giti cyacyo nicyo bakokoraga amababi. Reka mbibereke. Bibaho neza, muri kumwe na mujyanama, ndi hano ku bwanyu, ngiye kubereka abakokoraga amababi gutya. Mu Rwanda rwo hambere dukoresha bimwe bya karemano, hataraza ibi by'abazungu, tutaragera mu bukorone. Dore ni uku bakokoraga amababi. Yego, bamara kuyakokora, iki giti uri kubona gutya, iki giti cy'ikiziranyenzi, iki giti uri kubona aka ngaka, niko bakoreragamo umuheha. Ubuhanga bw'abo hambere, bafataga aka ngaka niko bakoragamo umuheha banywesha ka kagwa, banywesha bwa bushera, banywesha icyo kunywa gitandukanye. Ni aha ngaha niho havagamo umuheha. Nimba rero utazi ikiziranyenzi, utari uzi icyo ari cyo, kuri ubu ngubu wahita wibuka cyangwa se ukabaza abakuze, ukavuga ati se, ukabaza nka kaka cyangwa se mukecuru cyangwa bibi, ukamubaza ati: "Se kaka, wanyeretse igiti bakoragamo umuheha hambere?" Nakikwereka. Dore ni iki, uzasanga ari ikiziranyenzi. Ngaya nguko rero, nizere ko musobanukiwe n'ikiziranyenzi icyo ari cyo n'ibyo kivura. Naho ubutaha rero muzadusabe n'ibindi biti, tuzajya tugenda tubereka ibiti bitandukanye n'uburyo wabivanga ukivura ukoresheje gakondo yacu. Reka mbashimire, mukore subscribe, share and comment. Niba hari icyo wifuza twazakugezaho, nimba hari umuti wumva utazi cyangwa se igiti udasobanukiwe wifuza twazakugezaho, watwandikira muri comment cyangwa se ukaduhamagara kuri iyo nimero cyangwa se ukatwandikira message cyangwa se ukadusura aho dukorera. Dukorera Kicukiro i Nyanza, umanutse ujya Karembure, niho dufite ivuriro. Nimba hari indwara ufite wifuza ko twagufasha, waza dusura. Dukorera Kicukiro, umanuka umuhanda ujya Karembure, hariya Kicukiro ya Nyanza, hanyuma ukaza ukatugeraho. Nibaho neza ivuriro niko ryitwa. Reka mbashimire mwe twabanye, mbibutsa ko kugira amagara mazima ari byiza cyane, kandi murye n'indyo yuzuye. Bayirewe, turi mu cyumweru cyahariwe kurya indyo yuzuye, twisobanukirwa, dukora uturima tw'igikoni, turye dodo, twita ku mibiri yacu ndetse twita no ku bana, kugira ngo turwanye igwingira rya hato na hato. Mukomeze mugubwe neza mwirebera Ababaho Neza TV. Mwari muri kumwe nanjye, mujyanama w'ubuzima. Ciao.